Ngiye kugaruka rero mu nsanganyamatsiko y'umunsi, akaba ari insanganyamatsiko nziza cyane. Tugiye kugaruka kuri iki kintu, ni iyihe myitwarire itangaje ku bagore batwite. Twagarutse kuri ya nkuru yo muri Kenya, uriya ni icyamamare, akaba yaratwite rwose isaha y'isaa saba z'ijoro. Ati ikintu gihumeye kidasanzwe muri iyi nzu, ndagishaka mukinzanire. Isaa saba z'ijoro, bari baryamye bariye. Icyo kintu ntabwo yigeze agikenera icyo gihe, ariko bageze igihe bamaze gutwarwa mu bitotsi. Ati mubyuke, ni iki gihumura muri abana n'umugabo we na murumuna we? Ati mubyuke munshakire ikintu kiri guhumura neza muri iyi nzu, ndagishaka mukimpereze. Sifiriti bariye, sakaboga barari, ariko abagabo twarura. Nawe utekereza isaa saba z'ijoro, urumva umugabo muri we nibwo yari akiva ku meza, afite akazi arazinduka, undi nawe ageze mu ijoro hagati ngo ikintu gihumura. Ndagishaka kucyumva. We ari kumva impumuro muri we, akeneye kuyumva. Noneho reka nkwereke ikintu gitangaza cy'abadamu batwite. Hariya akubwira ati ndashaka brochette rwose, nonaho ndazishaka nonaha isaa munani. Ijoro rwagati isaa munani z'ijoro wamara kuzizana, kuko bazokeje bitinze. Ntabwo nkizishaka, watinze byamvuyemo, kandi akanarira pe. Uranarira kuko nta mahoro ufite. Nakubwira twariye kuri 40. Akava heze? Bari batuye nane ruguru ahita gute kurya nyuma. Ndashaka kujya kuri 40, ndashaka kujya kuri 40. Bakamufata bakamushyira mu modoka bakamujya kuri 40. Amasaha bishakiye yahagera. Wow, hahumura neza, hameze neza kuri 40. Akahava ameze neza, akongera akagenda. Yakera kujya kuri 40, bakongera akamumana kumujyana kuri 40. Wambwiye ntiwigeze atwarira impumuro yo mu bwiherero abari ku meza mutubabarire, then agakenera se kujya gushyira umunwa hariya ngo hari n'uwo nzi w'umuvandimwe we yatwariye ibitaka by'ahantu twogeraga muri dushe. Ibyo byo nanjye narabibonye by'igitaka. Igitaka cyabaga kiri ahantu hose, twese se kugira ngo ujye gucukura muri dushe wariye kire ngo uyekire ntabwo kiri gihoza ashaka kiri. Genda unzanire icyo muri dushe. Wakimuzanira se? Ajya mu kujya kukizanira kuko kiba kiri kumuhumurira, afite icyo ashaka. Hari igihe ashaka kirimo uducanga, hari igihe ashaka kirimo uduswa, cya kindi cyo mu miswa. No gutuma agataka ko mu kandi karere. Ndashaka muri Kicukiro unzanire agataka aha naha. Akakubwira ati arike mutubwire mw'abantu, mwe muri abadamu, wenda mwawugize ababyeyi cyangwa se mufite abagore banyu, niho kitangaje n'abatwarira kwanga icyumba yari asanzwe araramo cyane kirampumurira nabi. Njye reka nkubwire ikintu natwariye. Amashu, nta muntu wari wemerewe kurya amashu no muri karitsiye. Numva waraze kuba ngo nkuna tesa amashu, ariko se abantu barya amashu bate? Impumuro yayo. Yaya amashu ni ibyo kurya, nkababara. Ukayarya ari mabisi. Ntabwo nashakaga njya w'amashu, ni narayanze. Wari warayanze. Ibintu byose nararyaga. Narayize ngo wari warayatwariye. Ni narayanze. Kuryo batekaga amashu muri karitsiye. Kuko mu rugo ntashobora kuba yatinyuka. Aho impumuro ituruka hose ikakugwa nabi. Narababwiye ni gute umuntu ashobora kurya amashu umuntu muzima, nkababara nkajya mu nzu nke. Mbese wumvaga ari icyo kibazo? Ahumura nabi, numva ngiye nko gupfa, unanirwa uhumeka insigane, ukumva umutima ugiye kuvamo, nkajya mu nzu nkihumuriza ibindi bintu wape nkabura amahoro. Mu rugendo. Kugira ngo rimwe na rimwe agera ahita agantega, nkagenda nkagaruka amashu yashize muri karitsiye. Ntabwo ari blague. Amashu. Ikibazo nyanyangira. Amashu. Ibi bintu ntibiba ari ukwitetera. Ya pe. Urumva ngiye ntacyo nigeze nanga kurya. Ibintu byose narabiryaga neza nta kibazo. Ariko iyo umuntu yatekaga amashu. Mbere naryaga nta kibazo, ariko byari bifashe. Kuri bona ari rizima. Nta kibazo. Ikibintu kuri teka. Impumuro yayo. Eh. Nubwo yaturuka igasaba uwicaye aha ubwo. Gakoma amashu no kurya biriseriye ku buryo mu gipangu nta watekaga amashu mpari, wenda n'abatekaga yabaga ari kure. Wumva ukuntu umuntu abisensinga, niyabaga ari nko ku nzu nk'iya gatanu mu gipangu cya hehe, batekaga amashu nkabura amahoro, nkasohoka nkataha, nkashaka abantu njya gusura abantu, nkagaruka amashu yashize muri karitsiye. Ishu ryari ikibazo. Atetse. Ntakubeshye, umva ngo wiyere. Nakuze mbona ba sister, uri kumva, ugasanga
ku nzungu ndebera kanonko k'inyuma uvugoramo kora kanonko aho abana bari mu biki sibyo ngo uyu mwana ntangira imbere ugasanga mu bana bahari hari uwazira nagende nagende iyaje yaje kibye ko se ubutese cyane nta mahoro ubufite nge wiyo numvaga amashu umutima warateraga cyane nkananirwa guhumeka nkabura amahoro ku buryo no kurirurarira da kuba nta mahoro ufite kubera impumuro yawe kubera impumuro yawe yamumuriraga neza habe na gatoya ibaze kugira ngo uwuve muri karitsiye ugende ubagaruke mukwega ntabwo turi kubimva twebwe ayo mashuri no kumva ngo nkakubwira ngo hano hano bayatetse bagenzi ugasanga ko hano batetse amashu ikintu kiri seri nukuri dore ngeza nari ntarumva ko nari ntarahereza uburemere biri abintu byo gutwara ariko sindagira ikintu cyo gushaka sinigeze kinyira ikintu cyo gushaka ngo ndashaka ikintu eh nanwagarane ibintu bikonje gusa ntagishyushye fantasy tro igomba kubitutubikane cyane ariko akora nene baratwariye fantasy tro ikonje naye kinyaga n'ama glaçon ama ice nabaga mfite ibi ice byinshi imene y'ibintu bikonje kugira ngo ukonje simbara nka sinezi tateye ubwoba eh koze ntazirwaraga icyo gihe narya glaçon ari imvura igwa ukayegera se ntikonjesha amenyo ngo narazihekenyaga nta kibazo nazihekenyaga glaçon urumva wowe ni kirere wowe byagendaga gumbe fantasy tro ibintu bikonje ama ice cream ibintu bikonje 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 ndamunda sha umva uriya ni urugamba telefone ni iyo 0785 32 2089 nawe tubwire Allo Franz. Ni imyitwarire itangaje ku badamu batwite, abagore batwite, imyitwarire ubona ikagutungura. Twese ibi bintu kuko atari kwa yarasanzwe. Umuntu ari gufa ari kunsaba socks ngo arishyire ku izuru rino. Mwiriwe neza. Karamutse. Karamutse neza. Ego tubaye kaze mbye. Ni iyo myitwarire wowe ubona ku badamu batwite idasanzwe. Itangaje. Yanjye ntwita ikintu navuyeho ni tungurusumu n'amashu amashu turi kumwe pe ubwo iyo wabyumvaga wumvaga bimeze gute nahitaga ntungira mu cyumba nkashyiramo n'ibintu munsi y'urugi kugira ngo muri daseseramo none se wabiterwaga n'iki numvaga bintukira na n'ubu sinkibiri Waisu bihurwa burundu bibaho ariko mama burasu kwitetesha kweri oya no n'umwijoro nanwaga amazi nk'akaritiro kakaragashira dugu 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 bakibaza aho uri kuyashyira bikayoberana ibara bintu biratangaje ariko se njyewe nakubeshye sinarinzi ko ibi bintu bigira imbaraga singana n'abagabo bakwiye kumenya iki ntacyo bigeze ukunda kurusha ikindi yagi umva uyu nguyu uti we na n'uyu munsi byamuviriyemo kutabirya ndaguha urugero mama wanjye ngiye amashu ndayarya ngiye byanatwaye n'igihe gito byatwaye nk'amezi nk'angahe bigeze mu babona nta kintu ari yaramutse neza ikaze ikiganiro murimo ni cyiza yego twese abantu b'ababyeyi babaho iyo batwite yego nkumva nanjye ntwite kose sinaryaga inyama nanazumva nkaruka nkumva umutima ugiye kumvamo noneho n'ibitunguru babikaranga nkumva nakwiruka nkajya kandi wari usanzwe ugikunda yawe ubwo noneho ndangije sinajyaga nkwa no ku nzoga icyo gihe ntiwasomaga ku nzoga ariko umaze gutwita reka da kuva navuka ntayo nari narigeze nywa habe na rimwe habe na rimwe ndagize ubwo ngubwo ku nda ya gatatu nubwo natangiye kuva nkumva urwagwa ruri kumumurira inda niyo yatumye usoma ku nzoga kandi ubundi bitarabagaho none se kuyisoma ubwo ntiwatangiraga gusinzirira aho wicaye ubya kumva kumva agatima kari gutera cyane kandi wana yibona ugahita wumvura ruguru yawe burya bya bintu biba bikaze koko ntabwo biba byoroshye abusimburiye ntabwo ari ibintu wishyiramo bikuzamo nyine akanya gato yo kubuza amahoro urasa ukwitetesha oya oya
ukararikira akayoga amakuri ndashaka kanuza kandi nyuma aho byamara kugusiramo ugahita bivamo kabire mama we bya bintu ntibiba byoroshye abatware abafasha babifata batabagabo muba muri kumwe barabyakira cyangwa babifata nko kwiteteza barabyakira ko yakone ndi babazi ko bibako eh krere we iyo yumvaga impumuro y'ishu nako byavaga yakoreshaga inama w'umudugudu ni gute murya mashu wera ko epa murya mashu gutakumva ari muzima umva njewe rero ico gihe nge nari narazinutswe karoti buri ibyo bi ati murya mashu mute mwabumva mutekereza karoti kuyibona mu nyama numvaga nashaka Nyo ikindi kintu sha impamvu y'i topic ni ihe mama babagabo mwe mwumve ko sukwitetesha sukwirya bro uyu bose ukora ariko ubikubwira umutima uratera kumvugiye kuguca mu kanwa ari no profit ya no hano bateta byo none aramuze neza hello hello faz yego aramuze agatwarira kujya Dubai agatwarira gutemberezwa ku mugabane w'Uburayi aho yarengera ngo natwariye kujya mbona amafaranga ya 5 gusa gusa abahanga bavuga ko ubuze burya ikintu watwariye nta ngaruka bikugiraho kuri wowe ku giti cyawe nta ngaruka bikugiraho ku mwana gusa bigutera agahinda kuko urababara urahangayika kagahindo gakabije niwe bashobora gutera kwinda yavamo nubwo bishobora gutera ko wabyara umwana imbere y'igihe kitageze nubwo bishobora ko wabyatera ko wabyara umwana mutoya n'ibyo bishobora ko wagutera ko ushobora kugira ibiro bicya wowe mama umubyaye ko uhora umutima uri hariha udatuje abanavuga yuko ngo rimwe na rimwe iyo twari ikintu kitari cyiza ugerageza kukirwanya ku giti cyawe nta wundi muntu ubishizemo imbaraga ugarimo inzoga urugero urumva ko inzoga naga ari nziza ku buzima bw'umwana kuko barakubwira ngo mu gihe utwite ntugomba kunywa inzoga niba uzi twite niba utwite ukanywa inzoga wakagerageje gushaka kuri ukuntu bigenze bibahana amasigareti ipakigamura ku meza niyo mpamvu bavuga ngo rero iyo ubirwanyije birashoboka ko wabirwanya mu gihe watwari ibintu bibi nitukumve ngo twatwari ibintu ngo babi nawe uhatire kubishaka kuko niba ari ikintu kibi n'umudamu utwite wanyweye itabi n'umudamu utwite wanyweye inzoga n'umudamu utwite wari ibyo bintu bida yego umwana wari protege arahandi hantu ameze neza ariko byose ntabwo byemerewe ngo ibibazo urimo wihumuriza muri toilet zari za microbe ziri kwirizi ariko se kareka ngo bitaka buri munsi noneho hari ikintu bajyaga bamena nk'amazi bamena nk'amazi kwitaka igata gahumura neza eh nanjye kahumurira neza ngongere mu mene oya atagenda akajya kuyora akakara ryo akaka amena na hari akakoni sawa aka baracukuye agatwaraho ntabwo ari ubutesi no abagabo tushaka kubabwisha ko ntabwo ari ubutesi mu byakire ariko nanga muri cyo kugorana nutwite imyembe yarashize urashaka umwembe ngo ngo urashaka imisagara imisagara ni ikintu cyawe ngo ndukumva nshaka imisagara urakuraho imisagara sinshaka kujya mu kazi ndajya ngo unyora wicaya oh yari ko dawe yarabitwariye imyenda da yarambara imyenda yawe eh harabatwarira imyenda eh yatwariye wowe yakomeza akambara imyenda yawe akakumvamo imyenda nti eh ntuza niwe mase ari gutwarira guhurwa umugabo we ntana mugera imbere wowe rwose barahara ariko imana yewe ari gutwarira akirukana umukozi uyu ajya ntukira nagende akugusa birahari eba turabakira nimero niye mutubwire niye myitwarire itangaje ku bagore batwite ese bibonye umufasha iki twabonye cyabaganga bivuga ukwiye kumufasha iki abantu mwumva ko nimyiryo ibyo sibyo alo alo mwaramutse buranze be nari mavuga ntago abizi tubwire rata wowe byagenze gute uzinone ho kubyuka mu gitondo ukajya ku muhanda ugiye kumva icyuka cy'imodoka ngo ajya kumva cya cyuka cy'imodoka umwotsi w'imodoka muhanda ugiye kureba umwuka w'imodoka nta mahoro bro ntago bizi ntago bizi imodoka y'ihe sifuso ikamyo urabona biriya byuka imodoka isohora yego
ukaje ubyuka mu gitondo cyakare ugiye kumva umwuka w'imodoka ku buryo bishoboka wa urundira mu kintu kimwe yego mwana cyane none si we yagutwegeye kigara gutepa kumbyaye cyangwa turi yatwondo turatwondo imiswa yubaka turakunda imiswa yubaka dukunda pe mva kararyo agubizi wajya gukarya cyane aya nge ntabwo nigeze nkarya ahubwo ibyuka by'imodoka nziza yari wawirira ibyuka by'imodoka none ukagenda ukicarira ku muhanda ntiyata yago twagiye kingana gute nshuti yacu ameza ngayo warinze ubyara ukibikeneye aya ngeze nko mu mezi arindwi umunani byarashize none se madamu mushiki wacu iyo chef amubwira ngo tujye ku muhanda ntiyatangiye kukwita ko wahindutse imbobo yo kwicara ku ntiyatangiye kuvuga ngo iyo ni imyiryo cyangwa iyo ni imyiryo ibyo ni ibiki ngubwo urahaze nanjye nkahita mwumvisha buryo ki ari we wampagishije aho wabikoze neza none se umbwije ukuri bitabikoraga wumva ngo umutima umeze gute ntakubeshye warateraga ugatera nko muri mirongo inani ukumva ugiye kuwucira ambo cya bintu biri seriye ntabwo wasinzira ntiwakwicara ntiwanaryama utarabona cya kintu ushaka umwuka w'imodoka wamwotse nuka kuba njye nshyiraho agapfukamunwa urakoze cyane none se mbere yo kugenda umbwije ukuri ubu iyo wibuka biriya bihe ubyakira ute nyine uhita wumva nta gusubirayo ubu si imodoka ikunyuza imbere ikagufu igasohora wa mwotsi wabihumuye neza mpita mbyibuka ahita mbyibuka wumva kagihumura se aya nakoze cyane uzabiganiriza umwana umubwire ati njye wankoresheje wowe wanjyanye inshuro nyinshi ku muhanda urumva ko shefu yamubwiraga hari undi mudamu nzi we yatwariye kuri sitasiyo nyine ntabwo ari kumuha yiyemo nka lisansi wenda ngo atware kuri lisansi ntabwo byemewe kuyitwara yagomba kujya hajya gusa bakagira kafata nka kariya kahumuriza ihumura neza lisansi agakoraho gutya wenda akayitwara nibura akagenda wani ari igihe ibintu nkabona ari ikinamico esanse yarayikundaga agatega agiye kuri sitasiyo akajya kuri sitasiyo akayumva agakoraho akagenda ameze gutya nta karayo ngo yafata ka lisansi ka lisansi we mana yanjye tugane ku musozo bro gatwakira umuntu wumve ko si ukwirya gakira umuntu mucyumve ko umutima ugiye kuguta umva ariko ntitukagere mu bintu nk'ibi ngo abagabo bazimya amatelefoni ni mwe mugomba kudushyigikira mwabagabo nabo batubwira ibyo babona bidasanzwe izo ndange tuba dutwite binagaragara ko ari ibyo kwitondera wumvishe ingaruka zirimo njye ni ubwa mbere numvise uburemere bw'ibi bintu bashiki banjye bagiye batwita ndabizi bakantuma icyondo akantu mu mwumba umwumba w'isimana w'isina urira hejuru uzanire umwumba wa muntu uzi akafata twa turakajya nyunyuza ngo buri mu buki ngo bugize bute kibaza flash yano wi mwana musereza ufite yacu ego tubwire kandi wihuse tubwire cyangwa bite wowe watwariye indagara oya njyewe indagara ubwa mbere nyine nyizibona nakumvise isahani mu gihe kuko nabonaga zikwiye warisuzanga kuvise igihe nyizibona bari bazikaranze numva ziramumuye none mama we uramena abandi bari kubona ari imboro wowe ati imyitwarire bigenze gute niruka yawe iyo wazibonaga wumvaga ku mutima umeze gute wumvaga bigenze gute numvaga meze nk'aho mfite ibintu bishimitse nyine muri ambo n'ibi bintu ntabwo ari imikino ni iki wabwira abagabo noneho turi kugana ku musozo
inama bagira nabo n'umudamu amubwiye ikintu n'ikishaka singikunda ari muri biriya bihe akwiye kumufasha ati kuko arakwitegereza akakureba akavuga ati se urakoze cyane harijya kureba subura suti akajya abona wabaye kibi ubura suti iruhande hashyira akanya ngo uruzi ko kujya kuragaruka ariko se bariyenza ese bibakunda ya mbere cyane ni zose biza uko bishaka bro biza uko bishaka umeza ngaze hari igihe biza njye ntago nanabyibuka ariko urumva ari nko muri atanu ane gutyo nibwo umwana atangira kumuyobora hari n'igihe atangira umunsi yagiyemo ukimara kumyaka mu byumweru bitatu agatanyaka gukoroga kugeza umubyara amezi icyenda ashaka ikidasanzwe yego hari igihe muri iyi minsi biba amashuri ejo bikaba ikindi ugahora uhindura ntabwo kintu gikunda kuba kimwe mpaka ubyaye hari igihe ufata amezi abiri ukavuga ati ndashaka iki agashira amezi abiri ntabwo cya kintu yishaka ngo ndashaka iki ngiki urahindagura ibi rero bitwerekeye ko turi kugana ku musozo nge ndabwira abavandimwe abagabo iki kintu kagaturambwe n'ubu uri gushyira ku mukunzi kuri madamu tekereza ko hari izindi ngaruka ziba zizabaho kandi witegure kuzabyakira witekereza gusa kiriya gikorwa ahubwo tekereza n'uruhererekane rw'ibindi bishobora kuzabaho tumaze kumenya ko ntabwo umudamu ari ukwitetesha nubwo harimo bamwe babiprofitiramo ariko nyaboneka mube hafi musindagize muri urwo rugendo kuko umutwara aba ari uwawe kabone ko n'umukino wa depresiyo hazabamo kuba yabyara umwana udashyitse ko ashobora kugera kwigunga gukabije n'indi ikaba yanavamo uko bishobora kumugirira n'ingaruka kuko atashobora kongera ibiro niyo mpamvu rero mugomba kugerageza babyeyi nimutwarire ibintu bitemewe itabi inzoga ibiki ushobora kubyirwanyira we kubirwanya ku giti cyawe bigakunda ukabisimbuza ikindi kintu so reka tubashimire twakoze bronze nawe yakoze keep technique twabanye yakoze michel yakoze janvier mwakoze mwese mwatubaye hafi ababyeyi mwese mutwite turabakunda cyane barangwa kwa muganga muri kutureba barangwa ku maclinic muri kutureba turabakunda cyane kandi rwose turabubaha muri abantu bakomeye mugira umunsi mwiza